Abo bose batsinze ibitego byiza bidashidikanywaho imbere y'abakunzi ba Gikundiro batari benshi kuri stade nk'uko abantu baba babyiteze. Rayon Sport itanga isomo. Ati City Boys yazize kwambara umukara, niyo mpamvu iri buryo 10 ya Jeanne Ndagijimana. Reka turebe rero hagati mu basore bakina muri defense. Yusu Dianye, Yusu yagarutse nyuma y'igihe kinini. Emmanuel Kabange kwa ande Paul Sindi Jesus namba 27, nimero 27, ahereza kwa Mugisha Yves umunyezamu, ahereza kwa nde? Reka turebe, ahereza neza cyane kwa Yusu, Yusu kwa Likao Kitoko, Likao, Likao akina neza. Reka turebe neza cyane, hano ni umupira wo mu gitabo. Reka turebe Kabange, Kabange yawupurashije. Reka abasore ba City Boy bakora hasi, umusifuzi ati mwakoze amakosa, mwakoze amakosa kabisa. Reka turebe rero, abakunzi badukurikiye mwese mujye gukandiraho subscribe icyarimwe, abantu nk'10 mukandeho nta kibazo. Ihi twagiye, one, two, three, yes. Reka ndeba bariho batanu bakandiyeho rimwe. Imana ibahe umugisha. Mugize neza. Kora ikosa, kufura ikipe ya Rayon Sport yitwa Ishimwe Fiston, ati unyiniye nabi cyane, ngororeramo gakeya, haba hipanzemo imbwa hano, haba harimo akantu hano, ngororeramo gakeya muvandimwe. Witwa Ishimwe Fiston mu iki kibuga rwose yagikoroneje, yagikasemo uko abishaka kose. Abana mujye gukanda kuri subscribe, Imana ibamere umugisha, mubikore. Yitwa Rikao, yawuteye neza cyane. Reka turebe, yalala oh. Habimana Yves ashobora kuba ashaka gutsinda ibitego akabinagira stock, akavuga ati ubundi mujye munyibutsa rwose ibitego byanjye natsinze kuri City Boys. Umusifuzi w'igitambaro ati mutereke neza ibyo murimo byo kwirukanka, mwitonde. Umusifuzi w'igitambaro ati mube muretse gatoya. 7 bya Rayon Sport ku busa bwa City Boy, bitatu bya Habimana Yves, bibiri bya Forenganye bikaba bitanu, icya Vininyu Joachim ndetse n'uwitwa Paul Sindi Jesus ugiyemo simbura. Reka turebe rero Rayon Sport. Umunsi wo ku cyumweru mu karere ka Rubavu hazaba andi mateka mashyashya. Ni Igikundiro izakomeza kwiruka inyuma y'izikurikiye, y'iziri imbere, nako ndavuga APR na Polisi, isa naho bari kusa naho bayingayingana, cyangwa ni Etincelles nayo ishobora kuzatsinda Rayon. Simbibona vuba aha ngaha kuri Etincelles, ariko umupira w'amaguru ugira byinshi. N'umutoza wa Etincelles yatangaje yitwa Bekenati abari mu itonde, muzaze mwikandagira. Niba atari igikabya no gutera ubwoba, iyi kipe yambara ubururu n'umweru sinzi uzayihagarika ngo ninde. Reka turebe, yitwa nde? Kabange, Kabange, Kabange arashota abantu hano, ntibyakunda ko abona uko yinjiza. Reka turebe abasore ba City Boy barakina neza cyane. City, City Boy, City, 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 City Boy barawufite abasore bayo. Rwanda Music atatubwira namba yawe, nayivuze muvandimwe, 0783 42 600. Wase Divine, nakonye cyane ko usanga nimero yanjye kuri WhatsApp, namwe mwese muyandika ahantu kabisa, mujye mubasha gukurikira amakuru ya Gikundiro uko mubishaka, isaha n'isaha, umunota ku munota. Gikundiro turayihumeka neza cyane. Andika 0783 42 600. City Boys ikuramo nimero 10, ishyiramo nimero 6. Uyu musore wambaye nimero 10 yamye akina neza, ariko Kabange Nshimiyimana Emmanuel akina kwa Yusu Dianye. Yusu arakina nande? Yusu akinana na Yves Mugisha umunyezamu, asubiza kwande? Kwa Kabange Nshimiyimana Emmanuel. Kabange arahindukira, arasunika, ariko baramutwara. Reka turebe Toni, Toni, Toni udafite ikintu bita igihunga na gikeya, kwa Yves Habi Yves Mugisha, kwa Rikao Kitoko, akina nande? Na Habimana Pascal. Habimana Pascal akina nande? Na Nshimiyimana Fabrice, Nshimiyimana Fabrice. Reka turebe kwa nde? Reka turebe kwa Habimana, akina neza cyane kwa Likao Kitoko. Likao akina neza cyane. Reka turebe abasore ba City Boys bawukuraho, ariko basubiza kwa Nshimiyimana Fabrice, kwa Pascal. Reka da, ninde? Ni uwitwa nde? Reka turebe Fiston akina neza cyane, umupira muremure kwa nde? Reka turebe, barawufunga neza cyane, umusore kina neza cyane mu kirasi Pascal, ariko arakina neza cyane kwa Likao, Likao Kitoko. Likao aratera umupira muremure cyane, abasore ba City Boys bagira gatuza. Reka turebe, reka turebe ninde? Reka turebe Beni Azidaho. Reka turebe, arashaka kwinjira, yinjiye neza cyane, yacenze. Reka turebe, yagezemo muri box. Reka turebe, yo yo, goal!